Yego yego mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu ndahari ndabakiriye perezida nyaperezida umuruda mukuru ijambo ni iryanyu. twakwakiriye neza ikaze urarikorana nk'umubuda papa mukuru mu gace twongeye tugusubije mikoro nahawe. Murakoze cyane kuntunga mikoro kuri satelite za ruda mikoro ndende nabo mu Burusiya bakaba badukurikiye no mu Buraya no muri Amerika no muri Afurika na Australia imigabane yose ku isi n'ibihugu byose ku isi muri make barimo kumva bakurikiye ijambo rya perezida nyaperezida. Murakoze cyane kuba byabagoye banyakubahwa mwe aho mwazengurutse hose mushakisha mukaba mumboneye hafi ku mirongo ya satelite z'abaruda. Urakoze cyane cyane byimazeyo ndetse cyane kandi turagushimiye wowe wemeye kudutiza umwanya wawe ukadutiza amatwi ubwonko n'igihe abantu bamubwiye bati rwose umusaza wacu twaramwibonera ariko by'umwihariko bambwiye bati yewe nkareka abari ibyo biheraho kuko burya kuko batubwiye turi abanyeshuri beza umunyeshuri mwiza ntabwo muri rutajya twahigiye ni uko tudatanga ingero twiyibagirwa ahubwo umwarimu mwiza cyangwa se umunyeshuri mwiza yiheraho akavuga ati n'urugero nkanjye nk'uko tujya tukumvaho ntabwo uvuga ngo nka runaka uravuga ngo nkanjye perezida wa ruda nk'urugero basoresheje amazu nk'urugero banyimye inzira bapfungiye amazi n'umuriro nanjye rero natangira by'umwihariko nkanjye abantu bakize tubaza umuvugizi wa ruda yewe narishimye cyane ndanezerwa ubwo numvagamo ingingo yo kubanisha abanyarwanda kuko naravugaga ati ubu nanjye na nyuma y'u Rwanda na kure y'imbibi nabona y'umukunzi kuko narashingiye mubwiza ukuri mu byanteraga akababaro ni ukuba tubona abandi ukuntu bafite umuryango wishimye kandi ubu njyewe namenye amakuru ko rwose n'igitsina gore rega kiratwifuza kandi kiradukunda kuko babumva byaba byiza tubanye byaba byiza dushinze umuryango kuko niho havamo abaruda bavuze niho havamo uturuda duto tutarafata irangamuntu n'Imana niho yavuye kuko nawe yarabyawe na Yesu yarabyawe ikitwe tuko kuki bakeba bawe bumva iyo rwose ibyo biranezeza iyo mbonye umuryango wishimye kuko no muri siroga zimwe zigize impamvu za politiki z'abaruda harimo kubaka umuryango wishimye no muri bakeba bawe nubwo batabikora ariko baravuga ngo kubaka umuryango ushyitse ngo biri muri siroga z'imbuto foundation yabo bati igiti iyo gitorewe neza kikiri imbuto ngo gikura kivamo igiti cy'inganzamarumbu nibyo koko ariko nubwo imvugo atari yo ngiro ariko nta kintu kinezeza buriya n'Imana yishima ibonye umuryango wishimye kandi nzi ko biri mu bintu bituma abantu bazamurirwa vitamine bakishima bakavuga bati iyo ni demokarasi koko ubivugaho iki kubaka umuryango wishimye kandi ndabizi ko bibigushimisha nicyo gituma twese aho turi duhaguruka kugira ngo natwe uwo muryango tuzawugire. None se iyo ubona abantu badaha agaciro umuryango bawufata nk'ikintu kiri aho cyarira amayobo cyarira ibisambu cyarira abajura bahavuka bapfa nk'ibimonyo ntacyo bibabwiye uba wumva Imana nayo yabyishimiye ikavuga iti uyu ni umwana wanjye nkunda kandi nishimira nk'uko birivuga. Ntabwo abana bavukira mu gihugu kitekanye bavuka basanga hari ibikwazo byafasha ababyeyi babo bagatangirana n'ibibazo bagakomezanya n'ibibazo bakazava kuri iyi si n'ubundi bakiri muri bya bibazo bitarigeze bikemuka. Urugero umwana yavutse banga guhita bamufata igikundiro yahawe n'Uwiteka. Twavuze ko tuzajya tumwandika mu irangamimerere tubikoreye kwa muganga birumvikana aho avukiye n'amazina ye
avuke ahari nayo bayamwite kugira ngo ashobore kwandikwa mu bitabo by'irangamimerere bizaba biri kwa muganga, noneho dushobore no kumenya n'umubare w'abaturage, abavutse n'abapfuye bose bandikwa abandi bandukurwa. Ni muri urwo rwego umuryango nyarwanda tuwusigasire tumenya abazima n'abatuvuyemo, none tumenya n'abatujemo abavutse, none abana tubafungurira konte leta ibazigamiraho n'umubyeyi abazigamiraho, n'abashoramari b'imbere mu gihugu n'abo mu mahanga bamuzigamira. Uwo ni umurongo twashiriyeho buri mwana wese uzajya uvugira ku gataka k'u Rwanda. Bityo rero abo bana bagahita bakorerwa n'amafishi yo gukingirirwaho, bakajya banakingirwa. Abo bana bakajya biga amashuri abanza n'ayisumbuye ku buntu, makuru na za kaminuza bakagabanyirizwa, bose bakiga. Baba bakomoka mu miryango y'abafite ubumuga bw'uruhu bwo kutabona cyangwa ari abakene, bakiga amashuri abanza n'ayisumbuye, makuru na za kaminuza, bakiga bakaminuza kandi ku buntu kuri konti ya leta. Kimwe nko kubashingira nabyo tuzabashingira kuri konti ya leta. Urumva ibyo byose tuzaba tugambiriye kubaka umuryango nyarwanda mwiza cyane, turenge n'imbibi, tujye tubashingira ku rwego mpuzamahanga. Umuryango nyarwanda uzabe umuryango mpuzamahanga mpuzabakungu, utanga abageni ukabonekamo abageni, none n'abakwe bose bahari bahabaye bagandagaje. Urakoze cyane Perezida Barafinda. Abo muri diaspora igitoki urutoki hejuru, ikirango cy'ibyishimo hejuru, igitoki kinini cyo kuri subscribe, share, follow, bati umuruga arayoka. None icyo gitoki kinini abantu bazi kuri subscribe, share, follow, bati ntabwo twacyateye ubusa icyo gikumi. Ni icyo kwibaza umuruga, bati abo mu mahanga abera baravuga abantu bafite uruhu rwera bameze nk'ibihinda nyine, abantu ujya uvuga tuziranyeho, ubwo ni abazungu n'abazungukazi bawe rwose Imana ibamugisha. Baravuze bati twe iyo tubonye abasore rutayirereye tukareba n'abakobwa bavuga ko avuye mu Rwanda rw'abamuza, ni ukuri natwe tuzifuza kumubera abageni. Profesa twagarutse ku murongo